Kubwo kunyagwa k'umunyamibabaro, kubwo gusuhuza umutima k'umukene, none aha ndahaguruka, niko Uwiteka avuga, ndashyira mu mahoro uwo bacurira ingoni. Zaburi ya 12 umurongo wa 6. Nuko handitswe ngo: kubwo kunyagwa k'umunyamibabaro, kubwo gusuhuza umutima k'umukene, none aha ndahaguruka, ndashyira mu mahoro uwo bacurira ingoni. Ufite byinshi wanyazwe, ufite byinshi byaguhinduye umunyamibabaro, ufite byinshi byatumye umutima wawe uhora ubabaye, ukagaragara nk'umunyamibabaro, ugahora usuhuza umutima. Ariko Uwiteka aravuze ngo arahaguruka nonaha. Ntabwo azahaguruka ejo, ntabwo ari buhaguruke mu kanya, ahubwo arahagurutse. Ahagurukijwe no gushyira mu mahoro uwo bacurira ingoni. Wa wundi bahondera agatoki, bakureba bakabona bageze aho bagombaga kukugeza, wa wundi babona byarangiye, wa wundi babona bishimye hejuru, uwo ni wowe utumye Uwiteka ahaguruka. Muri uyu mugoroba Uwiteka arahagurutse. Ubwoba ni ubw'iki? Intambara ni iz'iki? Umubabaro ni uw'iki? Uwiteka arahagurutse, azanywe no gushyira mu mahoro cyangwa guha amahoro uwo wari uyabuze. Azanywe no kurangiza ibyari bikurangije, azanywe no gukuraho ibyari bikunanije, azanywe no kukumara umubabaro wose wagize. Ufite ubukene, Yesu arahagurutse. Ufite intambara, Imana irahagurutse. Ufite amarira, Imana irahagurutse. Uwiteka ahagurukijwe no gushyira mu mahoro uwo wari uyabuze. Aje kuguha amahoro yuzuye.